kindi nabwira Shangazi icya mbere ni yisuzuma arebe nimba ibyo bavuga atari ukuri nasanga ibyo bamuvuga atari wo murongo arimo ajya bibwira ati sinakumvise sinakubonye abifata nk'ibitariwe tukababona ari abakirisita ariko abadayimoni barabakaje bagakomeza gukora umurimo w'Imana bagakomeza gukora umurimo uwo rero ntago azahuza n'umusirikare ukiri ku rugamba kuko ntago ntibagikora nikosi ntibakijya mu nama ntibakijya mu mukuta n'umwe ntibagihabwa order zimwe ntaho bahuriye njye niyo mpamvu ari n'umuntu ujye kuri kamera ngo avuze mama Charlene namwitegereza nkabona ni debope namwitegereza nkabona ni desata namureba nkabona yafashwe mateka nkavuga intu ndwa ntituri mu murongo umwe ariko ubundi abasirikare bari mu murongo umwe bakirwanirira igihugu bambara inifomo imwe baba bari kuri mucaka bari kumwe baba bari gusangira impungure zabo cyangwa na gafiriti kuko byose barabirya bafite ibyo bahuriraho umusirikare desata se n'umusirikare uri ku rugamba bahuriraho sawa rero ubwo za desata z'abavuga butumwa na za demobe n'abafashwe matekwa nibyo nyine ibibasohokamo uhita umenya aho bari ntabwo bakira abasirikare ugasanga umugore hari umugore ufitemo umugabo ari umutekano yari yisigaga ntuza ruje uwo mugabo naramubonye ndavuga intamukoragwira hari nadasuhuzanye yarakaraza umusatsi yigira ukuntu kandi ko kubona yarabaye umukobwa ma afite umugore afite abana njye naganiriye n'umugore we anyihera amakuru arambwira ati ubu mugabo wanjye tumeze neza ari mu rugo koko iyo filime ifata umugabo ikamusubiza iwe mu rugo kubona ko n'abantu byananiranye gusubirana ako gafilime Shangazi ari gukina agasubiza abagabo mu rugo kagafata umugabo akiyumvamo ko ari umugabo atari umugore iyo filime nimba ari na filime abantu nibamushyigikira yikine ifitiye umumaro igihugu ifitiye umumaro itorero ifitiye umumaro imiryango nyarwanda ifitiye umumaro urubyiruko rwacu kuko agafilime nikagenda kakaba keza bose bagakomeza kwiyumvamo ko ari abagabo bagashaka abagore bakaguma gusenga ni filime izagirira abantu umumaro kuruta n'izindi zikinwa kuko izi iyo yaba ari danje ariko reka nkubwire bibaye ari nabyo amagambo bamuvuga yatuma ahindura ubusa bibaye ari byo yabikomeza ntago yabikomeza nahoze ndeba ukuntu abakozi b'Imana bari kubavuga muri iyi minsi ndavuga ini nimba hari undi mugore uryamanye umugabo w'abandi uko abiri kose arahita amuvaho vuba mukwemerera dutangire tubasuhuza tubahereza ikaze kuyoboka Mana TV ni kwa kundi mu tumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umutumirwa wacu ntabwo ari mushyashya kuyoboka Mana TV n'umuntu dusanzwe dukorana ivuga butumwa mu buryo butandukanye reka rero n'ubundi tumwakire tumuhereze ikaze dore ko twari tumaze igihe kinini tutaganira nawe ku mpamvu nyine z'uko abari kuri mama Charlene official nanjye kuyoboka Mana TV ngenda niruka imisozi hirya no hino nyine kwa kundi Yesu yavuze ngo mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza abihane bazaba batize mu izina rya Yesu niyo ntego rero tuba tugenda dukoreramo nyine dukora inkuru hirya no hino kuko ntabwo dukorera mu mujyi wa Kigali gusa ahubwo dukorera ahantu hose niyo mpamvu bidakunda koroha yuko abantu bose tubazana buri mwanya nkuko abantu baba badusaba ariko mama Charlene newe turamugaruye nyine kugira ngo tubashe kuganira nawe mama Charlene mwaramutse neza kandi muraho mura akomeye yego twaramutse turamahoro amakuru amakuru y'iminsi myinshi turashima gitare umwaka mushya twese se kuva watangira ntabwo turaganira harya banza twaganiriye nka rimwe emwe banza rimwe gatatu okay yes kuvuga ngo utangire wibwira abantu badukurikiye biramvuna kuko ziko abantu benshi bakurikira iyo Kamana TV iyo uvuze mama Charlene bamumenya ariko wenda hari uwabukoze subscribe ejo cyangwa ari ibi biganiro reka adakora subscribe kugira ngo ku mpamvu ze tangira wibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kuganira nande nitwa Mukesha Imana Emerita twi ku izina rya mama Charlene ndo mu mama abana batanu nkorera Imana uyu murimo mvuga butumwa okay no mvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu ijambo ry'Imana no mu bikorwa
ijambo ry'Imana no mu bikorwa iyo umuntu avuze gutyo ubundi hari abantu bavuze kumuvuga butumwa ari umuntu ukorera Imana gusa cyangwa ubwiriza ijambo ry'Imana gusa nyamara bakirengagiza yuko n'undi muntu ushobora kuba akora ibikorwa bigamije urukundo bigamije gushyira gutuma izina ry'Imana rikirwa hejuru nawe burya ahari umukozi w'Imana ahubwo ahanini abantu nibareba nabi abo bakozi b'Imana uvuze nyuma Imana izababarura abandi basigare kuko abantu bazi ko gukorera Imana ari ukubwiriza ubutumwa gusa ni nayo impamvu usanga bavuga ubutumwa ariko hakagira ibindi birengagiza kandi nabyo ari ivuga butumwa ugasanga rero hari abantu batabwiriza ubutumwa ariko bafite ibindi bikorwa byiza ikintu ukoreye umuntu akavuga ati Imana ishimwe kigatuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro kigatuma wa muntu ugikore wavuga ngo iyi ni Imana burya umuntu abakoreye Imana kandi burya iranamuhemba nabonye hari n'abantu benshi bagende bakorera Imana muri ubwo buryo batanazi ibi bintu byacu cyane ukabona baranabiturusha yego ngira ngo birumvikana yuko ugukorera Imana ubundi umukozi w'Imana ni umuntu kimamasharire iyo umuntu avuze ngo umuntu ni umukozi w'Imana ubundi ni umuntu umeze gute ni umuntu ubwiriza mu rusengero ni ubwiriza wenda ufite ahantu rivuga butumwa ubona umukozi w'Imana n'umuntu umeze gute muri rusange umukozi w'Imana n'umuntu Imana iba yaratoranyije mu bandi ikamwereza kuyikorera yego kuko habaho umukozi w'Imana ukajya kumva ngo ni umukozi wa leta ukumva ngo ni umukozi w'ikigo runaka uko biri kose umukozi wa leta abazi leta iba yaramuhisemo bafitanye n'amasezerano impamyabumenyi bakagirana amasezerano ari babiri bakanzura ukuntu bazajya bakorana umukozi w'Imana ni umuntu Imana iba yarahamagaye ese ni Imana hari byo isaba abantu bagomba kuyikorera nyine uko gukorera isaba impamyabumenyi kavuga tuzajya ugera ku kazi aya masaha uzajya ugendera mw'uyu murongo Imana nayo wenda hari uburyo uvuga ati wa muntu we mpamagaye kunkorera ugomba kumenya ko ugomba kugenza gutyo nayo yabikora buri iki kase ubwo murabona Imana ariyo njije ijya kuraruza kuraruza abantu bose ngo bamutumishe Imana irabikora kandi iyo iranarenze uri kumva gusa we amahirwe tugira nuko ari nayo idushoboza gusohoza ibyo ishaka urumva twebwe nadukorera akazi iduha akazi ariko kadukorera uri kumva ariko ibireberaho niyo mpamvu buryo umuntu uzajya kumva ngo ni umukozi w'Imana koko ari we azakubwira ahantu yacanye n'Imana usange ni umukozi wayo ni nayo mpamvu rero ibi bintu abantu bakunda kubyibeshyaho ugasanga abantu biyise abakozi ugasanga umuntu aricaye ati njyewe ndi iki n'iki akabyiyita hari abantu dufite bigeze abavuga butumwa bigeze abapasiteri bigira abashumba aribo babyigize ubu bwabo bihaye amasezerano bakabyiyambika rwose cyane ko bitakigoye akikubitaho umusaraba cyangwa ati ngenda ashaka kuba pasiteri nimuze musengere noneho akabyiyita agashaka n'ababimusengeraho kugira ngo akore umuhango ariko umukozi w'Imana ni umuntu Imana yihitiramo Imana ikuhitamo bitewe n'icyo ishaka kimwe n'uko leta ihitamo abakozi bishaka bitewe n'icyo ishaka kubakoresha ihitamo umuntu bitewe n'uko ishaka kumukoresha yarangiza ikamushyira mu kintu bita amahugurwa kugira ngo ajye gukora akazi kayo neza muri ayo mahugurwa rero niho Imana ireba iti sawa noneho ngaho caho ikaguha n'ibyo kujya gukora mu byiciro bitandukanye ntabwo Imana arepfa kuraruza ntabwo ipfa kuraruza mama Charlene umuntu ukorera Imana by'ukuri aba abiziranye nayo yuko imurekonesa cyangwa imwemera nk'umukozi wayo rwose reka mbabwire ubundi ngo Imana yaduhisha ibanga ryo kureba umutima w'umuntu ariko umuntu ukorera Imana by'ukuri arabizi baraziranye ko yangaje naho ku mutima umuntu atabisohora ngo avuga ati ndi umutekamitwe naho umuntu atabisohora ngo avuga ati ndi gupfundikanye ariko umuntu ubeshye ariyize n'umutima we kandi umuntu yikorera bya nyabyo akominikana n'Imana hagati ye barumvikana
murumvikana mukagirana n'ikiganiro murumvikana mukajya nibyo munegosi murumvikana ukanayibwira ibibura mu murimo murumvikana ukagira nibyo ubwiti boss mu kazi bimeze gutya yego wenda nihereyeho murumvikana ukabona nibwo tese ko mbona ibi bintu ari danje koko urabona mbigenze gute ikaguha umurongo kakubwiye utubigenze gutyo hari n'igihe ujya kuvuga utereka ntegura iki kigisha ite hafe baburetse ntabwo igihe cyari cyagira ubu hari ikigisha nateguye irambwira ngo hoya kira kigisho zagiye ditegurana no buhamya bushya ngiye kuguha ni bosi muraganira mukumvikana mu ikaguha umurongo ikakubwira ibyo ugomba gukora ikakubwira naho tarenga yego ngira ngo ni ibintu byiza cyane ku bakozi b'Imana bayikorera urumva iyo leta igiye kuguha nk'akazi wenda reka tuvuge mu nzego z'umutekano uri umupolisi uri umusirikare irabanza ikakujyana mu ikosi ikagutraininga ikakwigisha noneho nemu ni n'umukozi wa leta usanzwe ntabwo leta igiye guha akazi itarakwigishije kwiga ufite impamyabushobozi swati wakuye mu icyo gihugu cyangwa n'ahandi ariko hari n'ibindi biganiro bagirana ku ruhande byo kunoza akazi Imana nayo byaba bifite ahantu bihuriye na bya bindi nkunda kuvuga ngo iyo Imana ishaka kuzagukoresha ibintu bikomeye irabanza ikagucisha mu bikomeye ikagukomeza kugira ngo uzabone uko ukomeza abandi iryo ni ryo umuntu yakwita nk'ikosi wenda ryo guteguriramo abakozi bayo yego iryo ni ryo kosi ni nayo mpamvu uzareba usanga abantu benshi batoroka ikosi cyangwa bagatoroka ikosi umuntu akumva yaba umusirikare ariko ntajye ku ikosi rero ntabwo bishoboka nushobora kwambara iyi uniform y'igihugu yahawe umusirikare utararigiyemo kuko hari umuntu ugomba kugwa inifomu n'uwagukoresheje kose kandi aba yarakwanditse azi ko uba mu basirikare bi Imana rero nayo harahitunyuza ku ikose ni nayo mpamvu uzasanga nk'abakozi b'Imana nkatwe tugirana ibibazo n'abandi bantu basanzwe ugasanga umukozi w'Imana ari kuvugaho Imana yamucishije ugasanga abandi yirirwa avuga kuriya se baturusha ubuhamya twebwe se ntitubufite urabufite ariko ntiwemerewe kubutanga rafiki yawe uri kumva natwe twagira akanwa tukavuga uragafite akanwa no kuvuga uravuga ariko hari ibyo utavuga kuko nta wabiguhaye bishatse kuvuga ngo gutoranwa n'Imana ni kimwe ariko hari no kujya ku ikosi niyo mpamvu umuntu uzabona bakritika ku bintu byacu ntago wabarenganya ni akazi Imana iba yaraguhaye kandi iba yaraguhaye umurongo w'ibyo uvuga yanakaguhaye abavuga badahari nicyo kibazo ako buriya babaye bate muze ko umuntu yicara akavuga mama Charlene nta buhamya ufite ijambo riri gupfa uri kwica ubutumwa cyangwa babavuga butumwa ubutumwa buri gupfa ubutumwa bupfa n'ubwawe none se urajya kunegosi ako kazi k'Imana yo ntize kuvuga kwirwanirira ibyo bintu byose nta buhamya burimo no abantu baravuga bagakabya uyu mugabo witwa Imana nyiri uyu murimo ni umugabo ukontorora umurimo we mu buryo abantu badatekereza kandi hari n'ibintu bibwira ngo biromo birapfa kandi ariyo nzira yo kugira ngo ibikize ugasanga abantu bivanze barengereye igihe cyazagera rero koko ukavuga uti burya Imana yari yibereye iki yari yibereye mu kazi Imana rero igira training igutozamo itraining y'Imana ni ikosi ni umubabaro itunyuza mu bigeragezo ni na mpamvu umuntu utanga ubuhamya ngo nge nari nshonje nyuma narariye ntakatubwire ko yari ariko ataratubwira gishonje nimba nta hantu yakwepeye yes yes Imana itunyujije mu ikosi ryo gusonza ibigira ngo dusonze ariko ntiduteke imitwe ngo turye kuvuga ngo inzara yaranyishe cyane ntekesha akamambiri ntabwo ari byo bikenewe cyane ahubwo tubwire uko n'inzara yakwise cyane ufite aho kwibagirwa tubwire ukuntu yakwisha cyane ufite aho wikopesha ukaba wabikopeshaho ntubishyure ariko ukihangana uti ntabwishye ukemera inzara ikakurya tubwire ukuntu inzara yakwisha ntubu umutekamitwe ya myaka wamaze mu nzara ukaba waravuye mutari umutekamutwe ni ikimana iba ishaka ko ba bantu bashonje bagateka imitwe ba bantu ubuzima burya bagateka imitwe ibigira ngo ibabwirire muri wowe ko umuntu ashobora gusonza ntateke imitwe ntago rero Imana ishaka gukoresha umuntu itanyujije mu ikosi ujye uyabona tuyacamo n'ubu tuyarimo akomeye
cyane ko yige nko gugo hano no promotion ye baba data we iyi kubwiye ngo nkuzamuye mu ntera buruzabaza umusirikare uzamurwa mu ntera none se hari ubwo bicara bati ukwe kuzamuka reka da hari ikosa aba yaranyuzeho hari nibitendo aba yarakorewe ku rugamba yarakoreye ku rugamba afite abo yarokoye agize udushya yahanze hari ibintu ye byagiriye umumara abasirikare bagenzi bi hari ibintu byagiriye umumaro igihugu hanyuma nyiri kubibona yabona hari cyo bimari igihugu akavuga ati promotion urayihawe zimana ikubwiye ngo nongeye kukuzamura mu ntera ni ijambo riryoheye amatwi ariko icyo gihe iteguri ugiye gucanga ngo ngewe y'Imana imbwiye ngo nkuzamuye kurutaho mu bibiri kubimbwira ndongeye intebe yawe nyishyize hejuru harutaho yarire ye baba we mita nipfuka mu mazi nibaze uzashoboze kuhagera iragukubika gukubeta twatuntu twose yakunyujijemo ikatugira zero ugasuzugurwa n'umuhisi n'umugenzi ariko yije izije ira gupromoting umuntu wese amaso ye akabibona ati wahezagiwe n'ijuru yego iyo urebye twigiye wenda ku basirikari impamvu nagiye mu basirikari nuko nzi ko ukunda kwigisha inyigisho ufite na episode zitwa umusirikari ni nk'inyigisho nyine ubu ugenda utanga uhereye ku myitwarire ya gisirikare abakozi cyangwa abasirikari bahuje mu gihugu bakunda kurangwa no guhuza kumvikana no gukundana urukundo ndetse umuntu yakwita rwinshi nyamara wareba wenda nko muri gospel cyangwa mu bintu by'Imana ugasanga abantu bitwa kare abakozi b'Imana kare abavuga butumwa bahuje umwuga bakora ukabona harimo amacakubiri harimo gusebanya buri wese kwikunda harimo gutikuranwa n'irindi gomwa ryinshi hagati yabo ukabona nta guhuza guhari ubona biterwa n'iki aba bari abasirikari buzuye ba Yesu aba bari babandi mugani batorotse ikosa ariko bakanga kwambura burundu biba byaragenze gute wenda kugira ngo bibe bimeze gutyo muri mu ruhando rwa gikristo muri abo bantu bose impamvu badahuza nuko badahuye haba harimo demobe haba harimo desata haba harimo n'abasirikare haba harimo n'abafashwe mateko urumva umusirikare ukiri ku rugamba nta wahuriye n'uwa gitorotse rafiki yawe bahurira heze umwe ari kuvuga ibyo ku rugamba ariho aracyari mu gisirikare undi ari kuvuga ibya kera kiri mu gisirikare ntaho bahuriye ikindi haba harimo n'abafashwe matekwa mu gufatwa amateko abafatiwe ku rugamba noneho hakabamo na za desata desata yo desata ni umuntu utoroka igisirikare urumva akadezatinga uwo ngo rero ni ndamubikubi nta n'umuntu ushobora gutoroka igisirikare ngo yidagembye niyo mamufasha arafunga umuntu ushobora kuva mu gisirikare mu buryo bwemewe ni demobe ademobilizwa n'igihugu kubera impamvu yanagenda agahabwa imperekeze nta n'ikibazo igihugu cyo kimufiteho niyo bibaye ngombwa hari igihe bongeye kumushakira akazi ubwo rero umusirikare ukirimo desata na demobe n'abafashwe matekwa nabo bari muri kuri izi mbuga nkoranyambaga uri kumva kandi burya bafashwe matekwa bagira ibimenyetso byabo uri kumva gufatwa matekwa ni ugufatirwa ku rugamba na haduye yeye yashobora kugufata akagukacirira ku mugore satani nyine akagufatira ku mugore w'abandi yego akagufatwa matekwa uri ku rugamba bakagufatisha abiri nyine haduye yego hari abantu bafatiwe ku bagore b'abandi hari abafatiwe ku bagabo b'abandi hari abafatiwe mu nzoga mu kabari hari abafatiwe mu byaha bitandukanye baragenda bafatwa amatekwa n'abadayimoni yego tukababona ari abakirisita ariko abadayimoni barabakaje bagakomeza gukora umurimo w'Imana bagakomeza gukora umurimo uwo rero ntago azahuza n'umusirikare ukiri ku rugamba kuko ntago ntibagikorana ikosi ntibakijya mu nama ntibakijya mu mukuta n'umwe ntibagihabwa oda zimwe ntaho bahuriye njye niyo mpamvu ari n'umuntu ujya kuri kamera ngo avuze mama Charlene namwitegereza nkabona ni debobe namwitegereza nkabona ni desata namureba nkabona yafashwe mateka nkavuga intu ntwanti turi mu murongo umwe ariko ubundi abasirikare bari mu murongo umwe bakirwanirira igihugu bambara inifomo imwe baba bari kuri mucaka bari kumwe baba bari gusangira impungure zabo cyangwa
bafite kuko byose barabirya bafite ibyo bahuriraho umusirikare desata se n'umusirikare uri ku rugamba bahuriraho sawa rero ubwo za desata zabavuga butumwa na za demobe nabafashwe matekwa nibyo nyine ibibasohokamo uhita umenya aho bari kago bakira abasirikare ariko ndabingingira imana ngo mugaruke mu gisirikare yego kugira ngo hano harimo isomo rikomeye cyane kandi harimo n'ubutumwa bukomeye yaba kuba meze gutyo bavuye mu baretse gisirikare cya Kristo nyamara bagakomeza kwigira abavuga butumwa cyangwa kubwiriza harimo ariko n'isomo rikomeye kubabwiriza nabarashwe bakaba bagenzanya bakigendana n'amasasu bararashwe ntibajya kwihanduza mu amasasu bakomeza kuyagendana nyamara burya bagenda babora bagenda babora babaho nabi aho isasuriri rigenda rikumaramo imyaka myinshi rishobora kukwangiza banze kujya kwihanduza ariko bagiye no kwa muganga babahandura amasasu bayakuremo kuko kuraswa nta c'est pas grave yes navugaga nti harimo ubutumwa kuri abano bantu babasirikari bakivuyemo bafashwe matekwa batihanduje amasasu nibindi ariko harimo n'ubutumwa nyamara no kuba bitwa yuko babwirizwa ababwirizwa nabo bakwiye kumenya kugenzura ibyiciro by'abasirikari kugira ngo batazajya bagushwa n'ibyo bumva cyangwa batazajya bapfa kuroha byose bumva ndabyumva girango inyigisho ya desata itandukanye n'iyo musirikare uri ku rugamba nko kwabifuza ngo ni ngombwa ariko nababwirizwa nabo hari umukoro ubareba birabareba cyane kumva inyigisho z'ukuri kuko umuntu nimba ari desata yaranze igisirikare ashaka no kukubwira ko igisirikare ari kibi ashaka no kukubwira ngo mu gisirikare hari inzara kandi bararyaga akajya ashaka impamvu zidefanda kwa kuri kwe kuko yakivuyemo uwo rero ntashobora gusohora ngo agenda avuga ko igihugu ari cyiza ngo avuge ko igisirikare ari cyiza kandi yimena inda ahubwo agenda agaragaza ko ari we mwiza abo rero bagenda bagwa niba abandi usanga bafite abagabo babiri n'abagore babiri kandi bakigisha ko nta kibazo bagashaka no muri bibiri ingingo zibarengera niba abandi bagenda boroshya ubuzima bwo kujya mu ijuru kuko nabo barabworoheje niba abantu bagenda bakubita inyigisho z'ukuri tugenda dutanga uri kumva kuko buri kubajomba kandi siko kuri abantu rero bagomba kusibye ko abantu nabona abana beza ntibakunda stress iyo bumvise uborohereza yakubwira ati rwose kuba waba ushonje ukiba kugira ngo wiramire udapfa akavuga ati ashimiye aho nababaraga mbese bashaka inyigisho zoroshya imisonga yabo kandi bakeneye inyigisho zoroshya ubuzima ntabwo bashaka inyigisho zibajyana mu ijuru ariko bakwiye gukanguka kuko Imana yashyize ameza y'ibyo kurya atandukanye kugira ngo buri wese agire ibyo arya kandi kuba Imana yarabahaye ubwenge n'ibitekerezo byo gutandukanya icyiza n'ikibi iba yarababwiye ngo ntacyo bazireguza yego ngira ngo birumvikana mama Charlene mu minsi yashize hari ivuga butumwa uherutse gukora wagiye gusura bariya abana ba Shangazi iyo tuvuze abana ba Shangazi bimaze kumenyekana tuba tuvuze bariya basore bahoze mu butinganyi ariko kubw'ubuntu bw'Imana n'urukundo rwayo rwinshi kubera ko rugera kuri bose Imana irabarokora barakira agakiza barahindukira bemera kugaruka mu bumuntu abagabo bamugira ko bari baragize abagore bemera kugaruka kuba abagabo abagore bari barigize abagabo bemera kugaruka kuba abagore Imana ikora icyo gitangaza ariko kujyayo kwawe byatumye abantu babivugaho mu buryo butandukanye mama Charlene ntiyagombye kujya kureba bari abatinganyi mama Charlene ati ntiyagombye kujya kureba abatinganyi ba Shangazi dore bari kumuvugaho ibi n'ibi yaba ari imitwe yaba ari filime bari gukina babivugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye ibyo ngibyo warabyumvise cyangwa ubyumviye ahangaha n'aya abanyamakuru narabyumvise narabyumvise hari nibyo nagiye mbona nagiye mbyumva niki wabwira abantu babitekereje ukundi bakava ku blaming avuga ati ntabwo mama Charlene nk'umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo yarakwiye kujya hariya ati reka yarakosheje ati reka yewe baba bavuze ibintu byinshi cyane mu makomantere niki wenda wabwira abantu wenda babonye ujyayo babonye uvayo babonye usohora ijambo ry'Imana wahabwirije njyewe byatumye nyarukira kuri cano yawe ya mama Charlene official angerageza kureba inyigisho n'imibereho mwabanye hariya wabasuye mu by'ukuri mbona
nta nkawaciye amabere nk'umuvuga butumwa kuba waragiye nyine kushaka intama mbona ni ibintu byari bisanzwe ariko se abantu babifasha ukundura babwira iki okay ariko bundi ababivuze bajya bibuka ko ntari umukozi wabo baza barabyibagiye okay wenda ababivuze bafite ubwenge buciriritse bafite imyumvire iri hasi mu rwego rwabo cyangwa se ntibakijijwe nta nuwabarenganya baranababaje kubera yuko hari ikintu nibaza ikintu cya mbere mama Charlene nyine ndi umukozi w'Imana barabizi kuba rero wavuga ngo umukozi w'Imana yanze kujya gukora umurimo w'Imana kwa sha yagiye gukora umurimo w'Imana kwa Shangazi urumva ko nubwenge buciriritse kandi nizere ko ayo magambo avugwa n'abaciriritse nubundi kuko iyo umuntu avuze ikintu kareba nubwenge bwe ukabona birahuye uramubabarira kujya hariya kwa Shangazi kujya kubigisha iriya ni ntuza yanjye ubundi niwo murongo wanjye nundi muntu ufite ahantu hari abantu badakijijwe bashaka gukizwa cyangwa bakijijwe bashaka gukizwa neza umuntu wese uzantumira ndi tayari kereka ahantu Imana yambwira iti aha hantu wijyayo kuko njya ngira Imana ivugana nanjye ngira Imana ivugana nanjye kambwira iti have hari abantu bigeze bantumira kera bo mu rusengero kurari irantumira ngo nze kubigisha ngo iminsi itatu dufite ushake mumwe kuva kwambira kugeza kwa gatatu hanyuma ndagenda ndabyibagirwa kandi ubundi ntago njya mbyibagirwa ngibagiye ku munsi wo gusoza barampamagara bati se urazi uyu munsi ndababwira nti nari naranabyibagiwe ati nta kibazo twateguye undi ariko nyuma y'iminsi Imana iza kunganiriza irambwa ngo uribuka rwa rugendo rwapfuye wari kujyamo muri korari utagiyemo waribagiwe irambwa ngo ne ngiwiteka wabikoze kuko harimo umuntu wari wagushakiye uburozi yarakwiteguye urumva nge nta makuru nari mfite birapfa sinamenye impamvu ngira ngo nuburangare nti n'Imana imbabarire kumbi rwa rugendo yarwishira rusubika kuko iziko muri rwa rugendo ntegewemo kubera iki nge sindeba mu mutima shobora no kugira ishyaka ngo n'umurimo w'Imana kimwe n'abantu bagendaga bahabwa amafaranga n'abandi turi amugore tumutumira ku ndivuga butumwa tumubwire ko ari ivuga butumwa naza tumufate ku ngufu bakabipanga Imana nsenga rero inkunda kubi izi kuko ari ishyaka ryo gukora mbafite iragende irambwira iti aya matariki nayo uza gutumira ntuzajyeyo uzatangire kugenda kuri iyi tariki ni muri urwo rwego rero kuba najya ahantu nkumva Imana yangira tuje cyangwa nkajya kuyikorera nkumva irishimye cyangwa najya kuyikorera nkabona abo ndi kubwiriza bari kubohoka ibindi wanzana hose ni ibiki ubundi ikindi abantu kukibikorera imizigo itari yawe koko abantu bazikorera ibyaha byabo bikorera ibigeragezo byabo bajye no kureba ibintu byose biba muri iyi si bazabigezayo umuntu azacunga ubugingo bwa mama Charlene acunga ubwa Shangazi acunga ubw'abahungu bwe ajye gucunga n'ubw'abakobwa be n'ubw'imiryango we azabigezayo biragoye kuvuga rero ngo ntago nagombaga kujya kwa Shangazi nta muntu upanga ingendo zanjye n'indi ni sekereteri wanjye nikora ntabure wanjye ibyo bintu uvugwa njye mba numva binyobeye ikindi ninde muntu waba yarampaye atike yo kujya kwa Shangazi cyangwa ngo mpe nari ifuti avuga ati umugore yantesheje umwanya ikindi nta n'umuntu nkorera ngo nishe akazi ke njyewe sindi umuntu babwirizaho kujya kwigisha ntago ndi uruhinja bayobora mu myaka maze mvuga ubutumwa nta muntu umpangira urutonde rwaho nke kubya kubwiriza naho najya kubwiriza ahantu habi ndizera ko abankurikirana atari ingaruka zabo naho nagira ikibazo ni njyewe wagira iki wagira ikibazo gusa ikintu ushaka gusobanura ntago ari impuhwe bafite ahubwo ubudodi bwabananiye bagira ubudodi n'ubudodori n'ubugambo utugambo kubera ko njye naho najya hariya hangiriye ingaruka wowe uri kubyandika ngo nagiyeyo bigutwaye iyo mama Charlene ababaye se nawe urababara ubwo noneho niyo shonje urashonze niyo nabuze y'inzu noneho ubwo nawe urahangaye kutazaho ntuye bigira nk'abantu beza bakigira nk'abantu bazima kandi nta buzima hari izindi mbaraga ahubwo zibakoreramo ahubwo ngomba kujya njyayo cyane mu gihe bampaye ikazi kuko nibo bampa ikazi kuko kuba babihagurukiye konjyayo buriya hari ikintu Imana ishaka gukora yego nibyo banga ririmo rikomeye mama Charlene urabona mu iyi minsi Shangazi baravuga bati iyi ni filime yari gukora
gukina tibari abantu ntibakijijwe baragambanye ngo bagaragare nk'abakijijwe ariko ari filime bibereyemo kubera izindi nyungu runaka bari kuvuga ibintu byinshi bitandukanye wenda ukurikije ngira ngo ntabwo maze kubasura rimwe kuko nibyo ntekereza ntabwo ari rimwe ukurikije wenda yubabwiriza bari abantu ukabana nabo kukarago ukabaganiriza mu byukuri koko ubibona wenda hari bimenyetso byuko yaba ari filime niki wenda ku giti cyawe niki wavuga wenda kuri ibyo bintu gute ku giti cyanjye ntago ndeba mu mutima w'umuntu na Shangazi nimba yarabipanze akavuga ko ari filime agiye gukina ntiyangejeje aho icyo gitekerezo kuko ntari kubyemera muri makeya ntago nshobora gusobanura ngo ni filime cyangwa siyo icyo nsobanura nicyo ndeba icyo ndeba Shangazi naho yaba ari gukina filime n'abamuvuga babifitemo izindi nyungu zabo simpuwe bagira kuko nta nizo bagira base bagira imuwe ntazo bagira kuko mbese mu babivuga hari umuntu ushobora kuba yarabahaye nka kawunga barabana ngo barye cyangwa umuceri akaba avuga ati yo mbimenya ko arabateka mitwe erega naho baba bateka mitwe bibiliya nta hantu twemerera ko bateka mitwe badakwiye kurya naho baba ari abantu bari kubivanga ntago bibiliya twemerera kubatererana ahubwo abantu babivanga n'abantu bashobora kugira ubwo bw'escoro ngewe ndabakunda kuko ijambo ngira nirihindura abantu icyo kene abantu bacyumva ikindi Shangazi aramotse ari gukina filime akaga filime kabari keza yego ngewe abantu bajye bambabarira imyumvire yanjye n'iyanjye nta wanshyiramo imyumvire ye nanjye ntawe nzashyiramo iyanjye nimba ari na gafilime ari gukina akaga filime umuntu ukinisha senga agakina se ahidura abantu agakina kaga filime ni keza basi twabonye abandi abantu bakina aya ma episode nka yashangazi badufashije kuba wakina filime ugafata umuntu wigize umugore kandi afite umugore n'abantu ukamusubiza mu rugo rwe iyi filime nge nayishyigikira mfite ni note nashora ama yanjye nk'abashyigikira iyi filime yafata umuntu wigize umukobwa agatobora amatwi ahantu nka hangahe yagashyiraho agasibanganya ibimenyetso by'uko ari umugabo nyine agasibanganya ibimenyetso by'uko Imana yamugize umugabo agasibanganya ibimenyetso agashaka amabere agashaka imyenda y'abagore amasuve y'abagore akigira umugore akagafilime kafata umuntu agatereka ubwanwa kugira ngo agaragare ko ari umugabo kugira ngo yumvemo ko ari umugabo koko harimo n'abagiye gukora ubukwe harimo nabo bari gutegurira kubatizwa akagafilime ntago nakagaye kabari keza basi ni haza abandi bashoramari badufashe kuko bari abana bakubwira ibyaha bakoze ugasanga si ubutinganyi gusa bari abana banywa ibiyobyabwenge bari abana banywaga ibiyobyabwenge banywaga urumogi bari abana biteraga ibi ya miti y'ibiyobyabwenge kandi umuntu witera biriya bintu ari no mu nzira yo kuba umwicanyi uriya muntu nta bumuntu baba umurimo abakontororwa n'ibiyobyabwenge si igihugu cyacu cyo ntigikwiye kwishima nimba bari abana b'urubyiruko bahindutse ugira ngo ntihazahinduka ntihazahinduka abandi bantu benshi rero ngewe uburyo nabonyemo bariya sindi Imana sindeba ngewe ndeba hafi uburyo nabonyemo bariya bana isaha n'isaha uko bantumiye bati dukeneye ijambo rikurimo wumva sha nzajya mfatiraho ntawe umpaye sase ntawe untegera nta muntu mba niciye akazi ni umwanya wanjye kandi nimba babona hari n'ibidayimoni bizafatirayo nk'uko babivuga nibyo bizafata ntabwo aribo bizajya yaravuze ko nureba nabo uzafatirwa n'umwuka wabo ese uwo mwuka wabo bababwiye ko undimo ngewe kuki se ngewe uwanjye utabafata cyangwa bazi ko njye ndi umunyabwoba ntinye imyuka mibi narababwiye ngo shitani naho yaza akicara iwanjye muri salo namwakira kubera ko imbaraga z'imana zindimo ziruta iza satani kuki iyo myuka yabo yamfata kuki umwuka ngewe undimo utabafata kuki ijambo ry'imana rindimo ngewe ritabafata ahubwo abo bantu ni abanyabwoba simfatanyije nabo ubwoba uri kumva bariya bana rero bakunda ijambo ry'imana twaraganiriye bitari no kuri kamera ibyo nabonye nibyo binyemerera ko bari mu murongo ibindi ntareba ntibindeba ibyo ntareba ntibindeba n'abagenda babicukumbura simpuwe bafite ni ubucuruzi bibereyemo ntabwo ari impuwe badufitiye nabo ni ugucuruza nyine kandi iyi nda izadukoraho ni ukuri imana izidutabara
aho umwana akubwira ati mama sharire ntandi masengesho ugira ngo nange ngenza ko nshaka imana nkavuga taho kugira ngo nzasubiraho navuye nzapfe bampambe ugasanga umugore hari umugore ufitemwe umugabo ari umutekano yego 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 yari yari yisigaga ntuza ruje uwo mugabo naramubonye ndavuga intamukoragwira hari nadasuhuzanye yarakareza umusatsi yigira ukuntu kandi ko kubona yarabaye umukobwa ma afite umugore afite abana nge naganiriye n'umugore we anyihera makuru arambwira ati ubu mugabo wanjye tumeze neza ari mu rugo koko iyo filime ifata umugabo ikamusubiza iwe mu rugo kubona ko nabantu byananiranye gusubirana ako gafilime Shangazi ari gukina agasubiza abagabo mu rugo kagafata umugabo akiyumvamo ko ari umugabo atari umugore iyo filime nimba ari na filime abantu niba mushyigikira yikine ifite iyo mumara igihugu ifite iyo mumara itorero ifite iyo mumaro imiryango nyarwanda ifite umumaro urubyiruko rwacu kuko agahaga filime nikagenda kakaba keza bose bagakomeza kwiyumvamo ko ari abagabo bagashaka abagore bakaguma gusenga ni filime izagirira abantu umumaro kuruta n'izindi zikinwa kuko izi iyo yaba ari danje yego mama Charlene ibi kuba bivugwa gutya kubirashoboka nka nk'umukozi w'Imana kuko nabandi baravuzwe yuri umukozi w'Imana uri mu buronko muzima hari igihe wagurukirwa na satani cyangwa nabakurwanya ibyo se gitangaza biranashoboka kandi ko bishobora kuvugwa ari no kuri we yego ariko byanze bikunze ibivugwa byose cyangwa situation ziba hari isomo biba bikwiye gusigira uvugwa n'abavuga Shangazi ibi bintu biramusigira iki ese ababivuga bo bakabiti bakabijyamo bakabyinjiramo kubivuga bamwe bati Shangazi ari amajwi nayawe wihakana abandi bati ntabwo ari yo barayahinduye mbese bakabishyuhamo hari ubutumwa kw'izo mpande zombi hari ubutumwa bwa Shangazi hari no ubutumwa kw'abari abana bumva ibingimi bakaba bacika intege hari no ubutumwa kandi nyamara mu bivanga mu kuvuga batazukuri urababwira iki izo mpande zose ahantu mpera ni kuri bari abana b'abahungu batangiye inzira buri munsi mbigisha ijambo ryo guhinduka ntago ndafata umwanya wo kubabwira ibindi bintu mbigisha ijambo ryo guhinduka kandi nkababwira ngo ntibagahangane n'ababavuga ejo bundi hari uwo naganirije ndamubwira ngo mu magambo bavuze hari rya Yesu wumvisemo hari ijwi rya Yesu wumvisemo wigeze ubona ikiganza cya Yesu cyandika kuri komete muri abatekamitwe nimba uzi ko mu majwi wumvise nta rya Yesu wumvise hita ubica amazi utambuke kandi nimba uzi ko mu magambo yavuzwe Yesu atarimo uhita ubimefiye kuko n'ubundi Yesu niwe mwagize gute mwakurikiye amagambo rero yo narababwiye bari abana niyo ndi kubigisha ndabwira nti ntago muravugwa ejo bundi twaganiye ndababwira nti imyaka maze muri aka gakiza ndi umupagani imbere y'abantu kandi fite ibimenyetso byereka abantu ko ndi umukirisito ibyo bimenyetso babirabisiribanga bakabisiba kandi amaso icyo yashatse kureba nk'ubu ushatse kukureba kuri inzobe amaso yanjye ashobora kuhita nyabwira intura muntu n'inzobe nkabikubonamo kandi ishatse kukugira igikara burya kubw'amaso yanjye nakugira cyo bigakunda uyu munwa wanjye nawe icyo nawe utegeka kuvuga nta regarage ushobora kuvuga nta muntu uzabuza abantu kuvuga narababwiye ngo barebane n'Imana yabahamagaye kandi barusheho gufata imyanzuro nimba ibyo babavuga atari ukuri kuko simba mu mitima yabo ntago ndi Imana wasanga hari ibanga nge ntazi nka mama Charlene cyane ko iryo ntazi ntakeneye kurimenya nta nibindeba ngikindeba no gutanga ubutumwa ubundi nkagenda kizwa neza amina nudakizwa birakureba ikindeba no gutanga ubutumwa ikintu mbwira bari abana mbabwira ko ikintu cya mbere kigaragaza ko wahindutse ni ukuhura n'urugamba rw'amagambo yego kuko baramutse bakijijisha babakomera mu mashyi ntago uburi mu nzira buryo ndabakomeza mbese nkababwira ko ariko bigenda yego nkababwira nange muzajya kuri komete murebe ku banyamakuru banyandikaho murebe n'abapasiteri bamvugaho ngo ni ba bishop bande ngo ni abagore b'abapasiteri ugasanga bafashe ijambo ugasanga banyanditseho ibintu ukagira ngo ndi ibandi ry'umugore uzareba amatayitire bankoraho wumve ibiganiro bene wacu duhuje umurimo bankoraho
kandi nge nakijijwe mbere yawe ni muri 2003 nabatijwe muri 2004 nimba maze iyo myaka mu gakize nkorera imana kumanywa na ninjoro nk'abafite ibimenyetso mwarigeze mbumutenganye ntarigeze mbumusambanye ntarigeze niba nta nibyaha bikomeye nigeze nkora nkaba nyitwa umupagani kandi ngenzi ko ndo umukristo ijana ku ijana wowe koko wowe banakeka ko urumogi uzarusubiraho wowe banakeka ko utabivamo bakuvuganga niki nkabahumiriza mbabwira ko uri ari umurongo kabisa ubabwiye ikintu ikindi nabwira Shangazi icya mbere ni isuzuma arebe nimba ibyo bavuga atari ukuri nasanga ibyo bamuvuga atari wo murongo arimo ajya bibwira ati sinakumvise sinakubonye abifata nk'ibitariwe kujya kuri kamera asobanura abadayimoni su negosia nabo nta muntu uje negosia n'abadayimoni kandi burya abadayimoni nibo binjira mu bantu bakavuka ni satani uba wihinduye burya ni no mpamvu n'abavuga tudakwiye kubashyiraho urubanza shitani yitiza akambaro kawe kakuvugiramo ukagira ngo ni wowe kandi arinda imbaraga yakwinjiye umutiza ibiganza agakora wa mutiza amaguru akagenda umutiza ururimi akakuvugiramo umutiza imbaraga akagukoresha ingingo z'abantu ajya zikoresha nasanga rero ibyo bamuvuga atari ukuri nashyiremo kuraje ariko reka nkubwire bibaye ari nabyo amagambo bamuvuga yatuma ahindura ubusa bibaye ari byo yabikomeza ntago yabikomeza nahoze ndeba ukuntu abakozi b'Imana bari kubavuga muri iyi minsi ndavuga ini nimba hari undi mugore uryamanye umugabo w'abandi uko abiri kose arahita amuvaho vuba avuga ati nanjye ejo bundi batazashyira kuri kamera uko biri kose Shangazi akwiye kugira kuraje nimbaze ko ibyo bamuvuga atari ukuri akwiye gukora ibintu bitatu nimba ari n'inyungu umutima uri gushaka simubwiye ngo nazireke ariko akora ibintu bitatu ku nyungu yaba ari gushaka zo kugira ngo abone amafaranga biturutse muri bari abahungu ashakishemo inyungu nyinshi z'imana ashakishemo inyungu nyinshi z'abari abana nawe inyungu ze zizaza kuko ubundi nta mpamvu yo gukora ikintu ngo uhombe wakoreye imana urunguka yego nibyo akore kugira ngo bari abana babe mu gakiza anakore kugira ngo babone ubuzima anakore kugira ngo imana yunguke bari abana inyungu imana ishaka ni bari abana nimba yaricaye akavuga ati ngiye gutegura uyu mushinga aba bana nzababyaza umusaruro aharanire kugira ngo imana ibone ubugingo bwa bari abana aho inyungu imana yazitwaye nibakizwa bagahinduka ubundi bari abana bo bunguke gukizwa bunguke n'ubuzima yego ubundi Shangazi yunguka amafaranga yunguka amayero yunguka amapound yunguka amanyarwanda kandi pe yunguke yunguke kuko kiriya gikorwa ni igikorwa kintashikikirwa yego kuko biriya bintu ni ibintu bifatika yavuze ko hari n'abandi bataraza atabona aho ashyira abantu bamushyigikire ese ndi bamushyigikiye niba mushyigikire kandi abavuga wasanga nana kawunga baramu nicyo kiba kibabaje wagira umunwa ukagira n'amafaranga ntabwo wabona umwanya wo gushaka amagambo ngo ubone no kujya gukorera amafaranga abantu bagira umunwa muremure nta mafaranga bagira ndakurahiye abashoramari bagira inote ubu budode se babo mama babonera umwanya baba bagiye gushaka inote bakabona n'umwanya wo kwandika ubudode kuri comment nta magambo gusa bagira uri kubyumva neza i message ishaka guha abavuga yego niyo yanyuma burya abantu bavuga ntabwo tuzababuza ariko hari comment imperutse kwandikaho mbwira umuntu ndamubwira nti mu gitabo wandikamo abantu ngaho abaguye abatwaye abagabo b'abandi abafite abana riri narababwiye ngo uzasigemo page yawe kuko nawe iyi si gufitiye icyumba igomba kukubikamo yego ninde se utakorwaho inkuru John ubwo uri umunyamakuru ugira ngo we ntibaye gukoraho none se abanyamakuru birirwa bakora inkuru ugira ngo nta banyamakuru bajya bakorwaho izindi ahubwo buriya hari igihe nagiye nzakora ikiganiro mbaze abanyamakuru uzabahagararira buri umunyamakuru iyo bamukozeho inkuru abigenza ate kandi ko aba yarakoze nyinshi mbi zo guharabika abantu dore nimba hari ikintu kiba muri iyi si nta gihishwe kitazahishurwa ibintu
byose twagiye tubona tukavuga ko abantu bajijisha ba Gihozo ba mama Vanessa ba mama Charlene Shangazi bodi bugezweho kandi nubwo ari bugezweho n'abandi babe tayari iyi sifite icyumba buri wese uyirimo icyumba sifite ahandi kubikuri wese nta muntu ufite ijambo ufite izina rifite intaruro ndende ku buryo atavuga yego nta n'umuntu kandi batabona yo bavuga nta gihishwe kitazahishurwa turi muri ubu buzima cyane ku bintu bigenda bigirwaho impaka imana igikora ikintu kitwa gukwitwikurura kugira ngo abantu bave mu rungu bangabo yego ikaba yatwikurura ibya Shangazi ikavuga ngo umwana wanjye mwaramubeshyeye cyangwa ibyo mwamuvugaga byarukuri ikaba yatwikurura ibya mama Charlene kavuga iti umwana wanjye mwaramuhimbiye cyangwa burya bihishagaho cyane ko mu bantu barya ruswa imana ntibamo yego gusa burya itindi ifite icyo ishaka gukora njye ndashaka kubaza abandi ka comment nkabaza abatuka Shangazi bavuga ko abeshya biramutse bimenyekanye ko atabeshya bazaza kuri kamera basaba imbabazi ni ikibazo hagataho hari ikintu cyakigwe guboneka n'Imana Imana nibishyira ku murongo bikagaragara ko dore ikintu giteye isoni kuzabona bari abahungu baravuyemo abakozi b'Imana barabaye abahanuzi barabaye bavuga butumwa barabaye abapasiteri ariko akazaba pasiteri wiri waririwe umukoraho comment umutuka uzihisha hehe uziko narurubwa ikibazo nurubwa ubu ngewe hari abantu batinya no kumpamagara kubera ibintu bankoreye kuko gi hari amateka naciyemo apana yaje abundi hari amateka naciyemo nahuye n'abandwanyi ariko hari igihe cyageze babona ko ndi umuntu w'Imana bamwe banacikaho nta kindi bafite ipfunwe ryo kundeba abantu bavuga umunsi babonye barari abana barateye imbere bagakorera Imana bazagira ipfunwe kuko iyo umuntu yamaze gukizwa akakira agakiza Imana kamuha ijambo akabwiriza hari abanabwiriza kamera nk'ubatonetse iyo avuze ngo narakijijwe barampagurukiye abagukize mu bamugize gute mu bamuhagurukiye njye mba numva abantu batavuga ngo biriya bintu ni bibi cyangwa ngo bavuge ngo ni byiza bajye baceceka nimba barimo kujijisha Imana ntago aribo bajijisha nimba ari filime barimo gukina nta yabo Shangazi yabatse n'uwa yatanze yishimye ntawe yamukuye mu ikofi njye mba numva n'abantu bavuga udakwiye kuvuga menshi Shangazi aramutse akina filime bintwaye ikinge n'umuryango wanjye filime sa Shangazi ari gukina ko ari gukinisha abantu wa filime bamenya Yesu ko atari kubakinisha filime banywa urumogi ko batari gukina filime abajyana mu biyobyabwenge ko atabajyana mu busambanyi iyo filime nimba nta kintu iri guhindura ku muryango nyarwanda ku buzima bw'abari abana hari ikintu yabitwaye ndashaka no gusoza mbwira abantu ngo nibafashe bari abana yego bashobora no kuba bari no muri filime ariko wabere ku bukirisitu waba murikira bakavuga bati iyi filime si nziza reka tuyivemo iyo umuntu ari mubi ugakomeza kumutera amabuye utuma ububi bwabugumamo ariko babaye barimo no gukina filime ibyo bakora atari byiza tukaberera imbuto tukabafasha tuba turi kubasukaho amakara cyane ko bakwiye kurya sabeza abakwiye kwambara sabeza ahubwo ni satani igira ngo ifunge amayira abafashaga bari abana babireke kandi bari abana bararya barananywa barambara kandi n'aho wagirira neza uwo utabyaye ntago bibiliya ivuga ngo tugirire neza abakijijwe abapagane tubareke bari abantu bakwiye kwitabwaho umuntu ufite ijambo rizima nagenda ribagaburire umuntu ufite iya bitanu nagenda yibahe abafite imiceri nibagaburire bari abana birashoboka ko ni neza tuberekana urukundo byatuma bavuga bati abantu baradukunze ibyo abantu batatwitayeho turi muri biriya byaha abantu bari kutwereka umutima mwiza burya Yesu kumuriraho ni byiza reka tugumane nabo yego ntago rero iyi nduru yabo n'urusaku rwabo nta kintu rwahindura ahubwo nukongera
ibibazo kandi kindi nibamenye ko nabo bari kubyara abahungu n'abakobwa uwabyaye bari abana nawe yari umubyeyi kandi abyara yari yarabyaye abagabo ntihabyaye abakobwa nabo bamenye ko bafite abana b'urubyiruko isaha n'isaha bamera nk'abariya utarashyigikiye umwana w'umuturanyi wawe ntuzakenere ko wawe azashyigikirwa yego ndumva nta kindi ngira ngo ni kubwo butumwa butubereye umwanzuro cyangwa conclusion y'iki kiganiro reka dushimire cyane mama Charlene wemeye kutuganiriza tunashimire nyina abantu batandukanye bagenda bumva ibiganiro byacu bagakora comment nziza bamwe baziduha inbox abandi ubone ngewe nkunda njya nkunda kubibwira n'abantu bajye ko nkunda cyane umuntu unenga kaza inbox aho kunengera ku karubanda ubundi so nari umuntu wandika muri comment ubona ari umuntu wobaka rimwe na rimwe hari yo vuga ikintu kikaza gisenya cyane kurusha uko wari uhaye urwaho uko wari kureba nimero ibiri aho ngaho kuyoboka mana TV aho ngaho ukayifata ibiri kuri WhatsApp ukagamagara Shangazi Joel bimeze gutya na gutya ati kivuzo cyanje cyari iki nibyo bigenda bibangiza nabandi bose bakamenyera kubikora gutyo mama Shareka tugushimire cyane kuba utuganirije Imana iguhereza umugisha cyane kandi abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bazagabana umugisha w'Imana ndi gusoza ibigano mu iyi minsi mbwira abantu ngo icyampa Imana umuntu wese agasobanukirwa destiny cyangwa icyo yahamagariwe gukora n'Imana kugira ngo twe kugurwanira mu mihamagaro itari yacu ubundi dukore kandi dukomeze gutera imbere mu buryo bw'umwuka no mubiri Imana iguhereza umugisha cyane nakoze cyane.